Yano mu buzima bwe bwo kuba ari kugerageza byanga byakunda abagerageza kugira ngo ufashe nawe umuryango, ufashe mu rugo abo wasize mu rugo, nawe ugire ikintu wumva wakora kugira ngo ubuzima bukomeze bugende neza. Uri gukora akazi ko mu rugo, wumvaga wiyumvishaga ko uzakomeza gukora akazi ko mu rugo, cyangwa barakwirukanye uravuga uti: "Noneho reka mpindure, bino biranze"? Bakinyirukana nta bindi natekerezaga. Story yanjye ni ndende cyane. Nta bindi natekerezaga gukora. Ntabyo nyine nabatungiye kuba ngiye gusura mu cyaro, ngiye guhinga n'ubundi, wenda nsubire mu cyaro ngiye gufasha umusaza ko kogosha nabikuye kuri papa, wenda nongere nsubire njye njya kogoshera mu kigo, ayabonetse makeya mbashe wenda nzabaho make, ambwira ati: "Akira nawe ajya gushaka ipantaro." Nta bindi natekerezaga nyine, ubwo numvaga ngiye gusura mu rugo.